aho ngiri mu matsinda nahungukiye ibitekerezo nahawe amahugurwa ya rwiyemezamirimo twigishwa gukorana n'ibigo by'imari turizigama ntera imbere uburyo nateyemo imbere nashoboye nubaka kontwari nziza nshyiramo kanari kugira ngo imfashe gukurura abakiriya aho abantu baza kureba umupira mfata ifatabuguzi muri kanari sati bityo bituma ubucuruzi bwanjye bugenda burushaho no kumenyekana aho ntuye ikindi byamfashije mu buzima bwanjye muri iyi myaka itatu nagumye muri ya matsinda ngo mu mwarimu nkomeza no gukurikirana ibikorwa byanjye byaba intambara ndende cyane kuko kurihira umwana n'ubucuruzi ntabwo byoroshye ngira ngo mwabibonye ahantu ncururiza ni hanini ugereranyije n'aho nari ndi hari icyo nagezeho ndashima nanone ibyiza by'ubucuruzi no kuba ko yaratwigishije ishoramari yatwigishije ishoramari iradutinyura aho umugore aho atuye agomba gutinyuka inguzanyo ndayishimira cyane namwe kandi muzatugerezaho izo ntashyo zabo ko ibyo batwohereza byose bitugeraho uko byakabaye kandi natwe bikaba bidufitiye akamaro murakoze.